bimeze neza. Uyu munsi rero nongeye kubaha ikaze kuri iyi shene ya Ibaho TV ku batanzi amazina yanjye ni Peace. Uyu munsi rero tugiye gutegura ifunguro ry'amata ya soya. Ngiye kubereka ukuntu iwanjye nikora amata ya soya kugira ngo namwe iwanyu mujye mubikora. Bahaye ikaze. Amata ashizemo igisigaye no guteka amata yacu. Amata yacu rero tugiye kuyateka noneho. Tugiye kuyasuka mu isafuriya noneho tuyateke. Ariko kubera ko asa nk'afashe cyane ngiye kongeramo amazi. Turongeramo amazi make atari menshi. Tugiye kuyakora kuyongerera intungamubiri utuni twa twose. Icyo njya nshyira mu cyayi cyangwa mu mazi mu turongo twose cyane dufite intungamubiri. Iyi ni tangawizi utayifite iyi ngiyi iseye wakoresha ya yindi iba idaseye akajumba noneho ugashyiramo. Ni ibirungo gusa ndi bushyiremo ubundi dutegereze kwashya nahamukanya. Amata yacu rero mbere y'uko ashya hari utundi tuntu nshaka kongeramo kugira ngo ya mpumuro ya soya ise nk'igabanukamo. Ni ibirungo byiza kandi biri na tureri. Tugiye gukatiramo uducyayicyayi. Tugiye dufite udusama tw'umwe ariko namutse mufite tukiri dushyashya ntitwadukoresha nta kibazo ariko nitwo turakora. Ndi kudukata n'umukasi wanjye mu gikoni kugira ngo tujyemo neza byere kubamo byinshi.
nkubona ari hafi kubira. Hari n'ikindi kirungo nshaka kongeramo cyitwa cinnamon. Cinnamon nicyo ni ikirungo cyiza kiri natere. Hanyuma mwajya mubikora bino birungo mukajya mubikoresha. Ni ibirungo byiza kugira ngo mukoreshe amajyane. Ubu ngubu noneho ntabwo tuyava iruhande kwako, agiye kubira kandi murabizi iyo anatabize ahita ameneka. Ushatse washyiramo isukari, murabizi ko isukari atari nziza, ariko uramutse uyikoresha wayishyiramo. Ubu rero ntabwo ndayishyiramo, utuma ujya ku kimwe turakoresha ubuki. Dupfundikiye gato ariko tube hafi. Amata yacu muri kubona ko yabize yabonetse venye kubona ko ari amata meza. Ubu igikurikiyeho ni ukuyategura abantu tukanywa. Atuyungurure ubundi mbere kuko aba ameze. Nk'uko mubibona rero amata amaze kuyayungurura, uri kuyabona. Ngiye gushyiramo ubuki kugira ngo ise nkaryoha. Noneho tuyategure. Ushyiramo utuyiko tubiri bahagije. Ya mpumuro ya soya yose yavuyemo kubera twa turungo twakoresheje mu cyayi cya cinnamon, cloves ndetse na ginger. Ibyo birungo ni byiza, nanjye mbararikiye kubigura. Ni ibirungo bifite umumaro mwinshi ku mibiri yacu kandi bikaba biri naturel. Namwe rero muzabigura mujye mubikoresha, ni byiza cyane.